utware none shama byose byatewe n'uwo munyamakuru ahubwo bari we bahera aho bamufata kuri kira kiganiro mwakoze nagiye mbona abantu benshi bakora amakomanteri bakavuga ngo kugangu n'agatubuzi ngo magahere uni kukana kabitera rwose n'abantu bose bibitwa n'abakiroso bari ya bose babafungi nzigute Ale mama Sandora ari Demir Yego sama franga ari menshi Ariko sora batumuhindura yobozi mama wawe naje da film yuko kwa yura ate da kituri yobozi mu mutango we wa kana wi agende ni nabyanze nari nabyanze katangira kambira ngo shiriri ngo nugira ikibazo ngo nyizera rwose nakumana tubura ubwenge kandi nari nsigaye ndi muzima none sinzi ukuntu nazimiye pe gusa mumbabarire mubyeyi nzabashimira gusa nabo babafate babafate babafunga umva gahinda baba bateje abantu nibyo ndabishoboye uretse no guca hejuru y'amazi mfite n'ubushobozi bwo kumara mu iminsi itatu cyangwa itanu ihembe ryanjye ryaka karondoze ikindi mu bukene baba ari kubaheraho bagafata kanerekane kusha ngira ngo ibintu biri kubireba urwego bigezemo ibinoneho ibi birimo ibintu by'ibigufuri birimo inkono z'itabi ndetse n'amara n'ahandi bakuzirikiye bimwe nabanje kubifunga kuko ya mfungo urara ngufuri uri kubona yamaje gufunguka byose niyo yari bifungiranye ariko ikintu kiri kuragano kanya arabura amagi atatu y'inkurakura akana we nkuko nabikubwiye turabura amagi atatu y'inkurakura kugira ngo tubashe guhita tuzamura ubutunzi bwawe bukabasha kugushyikaho kandi ayo magi tuyakura hano hafi mu gihugu cy'abaturanyi muri Congo wanyumvishe rimwe rigura amadolari 120 urumva se kubw'amahirwe mayirwa hano nari byo nzanga dusigaranye igiryi nkurakura rimwe ugura kugura amagi abiri kiravuga vuba rero tugufasha hanyuma yutinze birapfa noneho umubyeyi ntabara ndakwinginze ndebe ibi ntanyoherereje noneho ansabye ngo urumva iri jwi nkoherereje kano kanya iyi audio ni yanyoherereje ariko ijwi yari yamvugishije ejo kuri telefone isanzwe ampamagara kuri WhatsApp ni kumva ari ijwi bahinduye rya kagahungu kakantuza kakanyamakuru ibintu biri kunterwa none arambwiye ngo nshaka ingo amagi abiri ngo nintinda ngo birapfa mu izina rya Yesu sinongera kubikora byarangiye dore rero niho ngibyo do kugushinyagurira no kukwereka ibintu byawe niko gushinyagurira no kukwereka ibyo bintu byawe okay nagira ngo ngwereka ngwereke hanyuma ndebe icyo uzifasha none wa mwana we kuko ngiyo ngiri muri nama ugasanga ntago ayikurikije nkuko ntago yagombye kuba ayikurikiza ntago ndyozwa ibye ibintu byawe byatubiye byarangiye nta kintu cyaburaga haburaga kwitanga wowe ubwawe ukagira icyo ukora none kano kanya ndukuvuta nabyitayeho reka nkuri icyo noneho rero ako di uragushaka kungira umusazi ubwo ko kurumva ijwi ryawe nariyoberwa ntabwo uri muganga wowe uri guhinduranya ama nimero sibyo byihorere kumfasha nta kibazo n'ubundi nta n'ikintu wari kumfasha ibigaragara byo nuko muri kwiba abantu se tu nta bindi gusa umenye ko amafaranga yanjye yose yarashize hejuru yawe yo kumbeshya uri kwigira muganga kandi utari muganga n'ejo bundi waravuze ngo abantu barakwitirira wowe nta soni okay nta kibazo ubwo ndikumva umeze nk'aho wacanye iki mu mutwe ubwo ibintu byawe bikurikirana neza uko ushaka kubyumva anga gusa mu izina rya Yesu ariko imana iranzi kandi uvuga ngo ni DJ katurebe ibye nawe ahubwo ngubwo nguma ikindi kigwa ako di uragushaka kungira umusazi ubwo ko kurumva ijwi ryawe nariyoberwa ntabwo uri muganga wowe uri guhinduranya ama nimero sibyo byihorere kumfasha nta kibazo n'ubundi nta n'ikintu wari kumfasha ibigaragara byo nuko
muri kwiba abantu se tu nta bindi gusa umenye ko amafaranga yanjye yose yarashize hejuru yawe yo kumbesha uri kwigira muganga kandi utari muganga nejo bundi waravuze ngo abantu barakwitirira wowe nta soni mubyeyi urabona iritarabwoba bari kunshyiraho ngo bizarangira ngo bw'ururimi mujye mundebera kuntanga gusa mu izina rya Yesu ariko Imana iranzi kandi ni ukunshyira mu maboko y'Imana pe murabona ko biteye ubwoba none aho bigeze umura ntacyo waba Imana mu ijuru ahubwo Imana ishimwe iri gutuma bivamo Imana ishimwe iri gutuma ibivamo ibi ni sawa wowe tuza ibi ni sawa ibi urumva nari ndi hano mu rugo mbona ikiganiro ubu nguyu ni amazina yitwa uwo munyamakuru amazina ye ngayo noneho nari nabonye ikiganiro ndamubaza arambwira ngo ni umupfumu yizeye ngo arayansubiza ewe mbyuka mu gitondo n'utwo nari nsigaranye kuri konde n'utungu tunyine ndayaboherereza yose bakakomeza bambeshya ngo ushaka igikapu ngo ugire gutya na gutya none nsigaye nta n'icumi nta n'amata mfite muri frigo si mfite n'ikintu nabwira sosiyare ubu ngize Imana none na telefone zabo uwo DJ yazikuyeho keretse nimba yambrotse njyewe ayaho muzungu mwamwakiriye umuzungu muzungu mumuhamagara akamuha amafaranga sinzi bisaba iki se arabikora bisaba iki kugira ngo nanjye ko bukenewe nyemereye nawe uze kunyandikira nka saa kumi n'imwe kuri watsapu turaza kuvuga ke nta kibazo mwabumvise rero umunyamakuru wo kuri cano bita Yanon Yesi reka nongere ngusuze kandi ngushimire wowe wakoze subscribe kandi ubana natwe mu biganiro byacu iminsi yose uko tuje imbere y'Imana ndetse ko tubayeho mu bundi buzima Imana ibana natwe kandi iraturinda niyo mpamvu uyu munsi rero tugarutse kugira ngo tuganire nabwo tuzaceceka bitewe n'ibyo tugenda tubona biterwa n'amateka y'ibyo umuntu abona hari ibyo umuntu abonaga akihangana ariko hari n'ibyo umuntu adaceceka ubwo rero ahacu ni umukuri kandi ijambo ry'Imana yavuga ngo muzamenya ukuri umwuka wera nabamanukira ivuga ngo muzaba abagabo kumpamya iyuda isamariya ndetse kugera ku mpera y'isi bivuze ngo rero ni no mpamvu hari abantu benshi muri iyi si barushye cyangwa bafite ibibazo by'abantu babibwe ibyabo bashukishwa gupfumurizwa cyangwa se guhanurirwa cyangwa se kurondorerwa ibyo byose ni ibyo twaziye nababwiye ko karosi naje ndi virusi mu bantu bitewe ntabwo nzaceceka bitewe kuko nabwiwe n'Imana data yuko tugomba gushyira ukuri hanze y'ukuri guhari rero kandi ngo ukuri gutsinda ikinyoma ntabwo tuzaceceka rero niyo mpamvu nge nsomye ijambo ry'Imana riravuga ngo yewe muntu utinya umuntu we wagakwiye gutinya uwica umubiri n'ubugingo akabijyana Gehinomu bivuze ngo rero uyu munsi ntabwo tuza kugenda dushyigikira amafuti cyangwa se amakosa akorwa n'abanyamakuru bigize ibisambo bifatikanya n'abiyita abapfumu bakiba nyuma yaho bafungwa ugasanga batangiye kuzana ibintu by'imitwe minini nyamara bene data mbabwire ngo itangazamakuru ni ryiza ko rimenyesha abaturage ibintu byiza ndetse mu buryo bwishi mu buryo bwiza cyane uyu munsi rero niyo mpamvu tutaza kugenda dushyigikira ibi bintu byo kwiba abantu
tuba dufite ibintu n'ubushize narababwiye ngo ngewe naraje naraje ntabwo nzaceceka kandi Imana Data yaramaye umunwa wo kuvuga rero bivuga ngo uyu munsi dufite ikitumye nza gitondo kare maze gukora inkuru yo kuri Sarongo hari umuntu nawe watuburiwe uri kwibwe ubize saha na usigaye zero nta kintu afite abitejwe nuko yahuye n'abanyamakuru bita batubuzi kandi mu buryo bukomeye ko rero arambwira ati ni muntabarize urwego rw'igihugu rurengera abaturage n'abanyarwanda n'abandi hanze muri diaspora ya diaspora abwo no kuvuga ngo ni umuntu uri mu gihugu cyo hanze mu bihugu byo hanze arambwira ati kubwo umutekano wanjye wenda memeretse kumvuga amazina kuko umuryango wanjye uriho uranahari rero batumva ibiri kumbaho bagahagarika umutima ariko ibi byo tuje kubibabwira kugira ngo abantu mureke kugenda mushukwa n'abandi aba banyamakuru babasheta ngo mutange amafaranga mu abantu babapfumu ngo barabatuburira mbonye undi mupfumu witwara nka Sarongo ndetse na mpano y'Imana mukanya jyewe turanavuganye mbashe kumuhamagara ndamubwira ndashaka ubufasha ndakennye ndamubaza nese byagenda gute kugira ngo nange mumfashe arambwira ngo iyo utanze ibihumbi ijana ngo aguhanga ibihumbi ngo aguha miliyoni ijana na mirongo itanu ngo kutanga ngo nyine ngo biterwa nayo utanze ndavuga nifite ibihumbi ijana tizana ahitama na kode nimero ya kode yo kohereza ayo mafaranga ndayifite nayo birahari ubwo rero ni uburyo bumwe aba bapfumu bari gukoresha cyangwa se ibi bisamba aba batubuzi aba basikama bamaze abanyarwanda babiba bwo arambwira ati yohereze kiganiro tugiranye arambwira ati nyohereza amazina yawe ubundi woheza amafaranga byo bihumbi ijana ubundi dukora umuti arambwira ati dukora umuti ubundi ya nubwo muborotse arambwiye ngo nta kibazo ndavuga ntumfashe arambwiye ati nuko kode yiwe ndayifite hano yayohereje rekana nayifate screenshot buriya rero reka nkubwire birashoboka yuko buriya ushobora kuzakora ikosa ariko ikosa buryo ukoze akenshi rirakugaruka uyu munsi Sarongo arafunze azira ubu butekamitwe bwo kwiba abantu no kubahemukira kubabeshyeshya ko azabaha azabakiza abandi akabagaruriza ibyabo icyaha cyo kwihesha icy'undi ukoresheje uburiganya aba bapfumu rero babeshya ko ari abapfumu bo barimo barabikora nta nubwo ari Sarongo wenyine n'abandi barahari reka twanzike tugendane mu kiganiro ngiranye n'uyu mukozi w'Imana cyangwa se uyu mubyeyi cyangwa se umukozi reka tubyite gutyo simbizi duhagararaho kuko nta kindi kintu ndi buvuge kubwo wenda uwo ari we wese ashobora kumenya uwo ari we hari impamvu so twatangiye tuvuga ngo yambwiye ngo mwaramutse ndamusubiza nti mwaramutse arambwira ngo nitwa ndabigira ibanga mbonye ikiganiro mwakoze cy'umuntu witwa Sarongo nagikoze mu gitondo nagikoze ngo rero munyumve tugendane ahita nyandikira arambwira ati ndamubwira nti yego ndamubwira nti Sarongo arafunze arambwira ngo ndavuga ngo reka nanjye mbifashishe baherutse nanjye kuntuburira uwo ni umuntu wo mu gihugu cyo hanze
aba bagiye baratubura kubwa ibiganiro nziko mu ma video nza kubaha hari video yakoreshejwe nawe yanyuririyeho abona bazaniye umuzungu amafaranga yuzuye igikarito mu bundi buryo ubwo rero reka twumve uyu munyamakuru wabo ukora ibi bintu ubundi twumve. Hello. Oui. Yego. Ndabona isa kupa reka twikomereze. Reka twikomereze. Kandi munyemerere ibi bintu by'ubusikama by'ubusambo. Habwo tuzacicika tubona biri gukorwa. Kwari impamvu zabyo umuntu yafashe umuntu akamutuburira kamwe agatuma bamwiba aba bajura bose bari kugendera ku itangazamakuru. Murabo neza? Yego. Meze ute? Meze neza. Mero yawe nyikuye kuri chano yawe. Meze neza. Yego ndashima. Okay, ramuganga nabonye utanga amafaranga se ya koko nibyo? Eh. Oriya. Murawo nabonye ugendera no hejuru y'amazi. Ah, narabutanga. Nabonye nyina ari kiganiro yakoranye mu mwakoze mutanga ayaho muzungu. Mwamwashyiriye muzungu muzungu mumuhamagara kama amafaranga sinze bisaba iki se arabutanga arabikora bisaba iki kugira ngo nange ko bukenewe nyimereye na uze kunyandikira nka saa 11 kuri saa 3 turaza kuvuga ke na kibazo. Mwabumvise rero umunyamakuru wo kuri cano bita Yanon ambwiye yuko uyu muganga atanga amafaranga arabyemeye njyewe ndi mwiperereza nubwo ntari ribu ariko ndi umwe mu banyarwanda bafite gutanga ibitekerezo byo bumva. Kuko jyewe nagejejweho ikibazo umubyeyi uyu mukobwa afite afite ikibazo cy'uko nawe yaratuburiwe izi saha ari mu kibazo cy'uko ndetse aranyandikira reka twikomereze ko namubwiye ngo turaza kubikora arambwira ati bisohore nta kibazo icyo akora kubw'umutekano wanjye keretse impamvu nibigerwaho wenda nanjye nkazagira twakomeje ikiganiro arambwira ngo nabaha ibimenyetso kuko nanjye banka bakamufata agafungwa kuko birakabije pe oya nundi muntu yambeshye ngo arampa amafaranga ambwira ayo mwoherereza maze ntiyabikora none nta n'ikiceri sigaranye wumve yuko no kubwa ayo mafaranga ibipapuro birahari bya Western Union biriho amazina ndetse na ntuze uwo bayoherereje arangije amuha amafaranga ngo nta n'igiceri kimwe yasigaranye arambwira ngo nta n'igiceri na kimwe nigeze nsigarana murumva arababaje ari mu gihugu cyo hanze ni umuntu batuburiye binyuze kuri iyi cano tugende reka dukomeze aravuga ngo ndamubaza nti nari nakubajije ngo nundi cyangwa ni Sarongo arambwira ngo nundi na warangi arambwira ngo nundi
ngo namurangiwe n'umunyamakuru bita witwa DJ. DJ ndabaha ifoto ye ndamubaha video ndayiba. Uyu nawe niwe watumye ndetse si nawe wibwe gusa ahubwo bikoreshejwe kuyu mupfumu barimo bagenda bakorana. Urumva ko n'ubu ndahamagaye bambwiye yuko uyu mupfumu atanga amafaranga ibi tugendane njyewe nenda n'umutwe nzawuhasige ntabwo nzabona ibintu nk'ibi ngo nceceke. So arambwira ati reka twumve ndamubaza none se wagerageje okay ndibaza niba ufite ibyo bimenyetso waza kubima noneho tukareba uwo ari we noneho tukanabishyikiriza na ntuze na RIB bakabibona kuko iyo dukoze ibiganiro nibwo babona ibintu RIB ihita ibibona abo bantu bagakurikiranwa kandi njye niko kazi nkora murakaza arambwira ngo ushaka igika umukozi w'imana mwaramutse kwanza niyo mpamvu nabifashishije n'impamvu nsigaye reka nze mbibafotorere uwo ni umunyamakuru yanshutse arambwira ngo nshaka igikapu ngo nshyiremo amayirungo ngo nimba ambwira y'umwoherereza reka nze guha ibimenyetso aka kanya reka mbyuke murakoze cyane imana ibamere umugisha naramubwiye ngo bayansubize cyangwa kuko nta n'igiceri nsigaranye barayandiye yose arashira mwumva ka gahinda afite yanyoherereje urupapuro ruriho aya mafaranga ndabona n'amayero yamwoherereje amayero 260 nako na 70 sorry na 65 niyo yahise aboherereza mu bipapuro yanyoherereje twebwe dushyira hanze izi nkuru inzego zibishinzwe zigakora akazi kazo kwenda twe nituri inzego ntabwo turi RIB ariko turi bamwe mu batanga ibitekerezo tunereka tukanafatakanya kugira ngo twerekane aba bantu tunabashyire ku macano yacu noneho aba bantu bababone ko jye sindi muri ba rutwitsi bashaka guhisha ibimenyetso ko ntawe ndanyuza kuri cano yanjye ngo nindangiza nkora amakosa yo kuba ya nari mvuze ngo ubwo ndanyura kuri cano yanjye ngo nindangiza ngire umuntu niba cyangwa se ntuma yibwa ngo nange kuba nahitisha gye abanjye mbakira kugira ngo shyire uku kuri hanze hariho rero ayo mafaranga arangije aransubi arambwira ngo nuko rero umukozi w'Imana Karosi Imana ibamera umugisha urumva nari ndi hano mu rugo mbona ikiganiro ubu nguyu ni amazina yitwa uwo munyamakuru amazina ye ngaya noneho nari nabonye ikiganiro ndamubaza arambwira ngo n'umupfumu yizeye ngo arayansubiza ewe mbyuka mu gitondo n'utwo nari nsigaranye kuri konde n'utungu tunyine ndayaboherereza yose bakakomeza bambeshya ngo ushaka igikapu ngo ugire gutya na gutya none nsigaye nta n'icumi nta n'amata mfite muri frigo simfite n'ikintu nabwira sosiyale ubu ngize Imana none na telefone zabo uwo DJ yazikuyeho keretse nimba yambrotse njyewe namwe mwahita mumubona na nimero zabo ndaje nzibohereze ari uwo mupfumu ari n'uwo munyamakuru yitwahiriza ama nimero yabo bose ndaje nyabohereze mumbabarire mumfashe basubiza yanjye cyangwa nabo babate muri yombi ahangaha mbibutse ko maze kumuhamagara turavuganye mubaza ibyo uyu mupfumu ambwiye yuko uyu mupfumu amafaranga ayatanga uyu n'umunyamakuru tuvuganye tuze kugendana ibi bintu birimo biragenda bifata indi ntera bene data ntabwo ibi bintu tuba tubikora ngo dukine twebwe turi ijisho rya rubanda sorry turi ijisho turi abaturage kandi natwe dufite gutanga ibitekerezo tuburira abandi bivuze ngo jyewe ntabwo jyewe ndi umuntu uzaceceka mbona ibingi biba abantu bari kwibwa muri ubu buryo ko niba umuntu ari kwibwa ari mwene data ibi ni ikibazo gikomeye urumva ari muri ibi bihugu ariko na firigo nta mata asigaranyemo ngo nta nicyo yabona abwira sosiyale urumva ni ikibazo yafashe amafaranga yakamufashije
ayoherereza uyu ngo bita umuganga ayaho uyu munyamakuru bayasangira n'uyu witwa wiyita umuganga umupfumu nanjye ubwanjye nababwiye ko namuhamagaye n'abahanga n'umuhanga akoresha iyo umuhamagaye bisanzwe ntibikunda keretse kumuhamagara kuri ntuze kuri ndaza kubashyiraho izi nimero nubwo biba bitatworoheye ariko izi nimero ndaza kuzishyiraho ibisambo nk'ibige ntabwo nzabyorohera abantu bibutwa ababibutwa abandi ntabwo ibi bintu biba biriho turi abakozi b'Imana kandi dukwiye kubika ukuri ndavuze ngo ahangaha reka twumve urumva oya umupasiteri ntabwo ari umupasiteri n'undi yita w'umunyamakuru afite ibisatsi wagira ngo ni iby'abasazi cyangwa ibya shitani kuko ni abadayimoni barampimukina firigo yanjye irera nta n'amata wumve ko nta n'amata mfite no muri firigo amadeni agiye kunyica aho kwikopesha hejuru y'abo bantu ndakwinginze rero nimero zabo bombi babiri uwo munyamakuru yitwa Elise nimero ye ngiye kuyikoherereza n'uwo mupasiteri nimero ye ndaje nyiboheza ariko amazina ye sinyazi yari yambwiye ngo nyohereze kuri uwo munyamakuru ngo kubera ko niwe nari nizeye mbona ari we yakoze ikiganiro ari umuntu bahaye amafaranga urumva ibi birimo biragenda bifata indi ntera uyu baramwibye baramumarije arakubwira ati ubukene buranyishe n'amadeni amereye nabi ndimo ndafata amadeni ari mu gihugu cyo hanze ku bw'uyu munyamakuru n'uyu wiyita umupfumu wari wamubwiye ko azangwa ashaka igikapu amuha inote amwurundiremo tugendane ibi ni ikibazo mubyeyi rwose nimuza kubimfashamo basi bakanafungwa cyangwa bakansubiza amafaranga yanjye nubwo iyo yabageze mu ntoki gusubiza byo biragora ariko byibuze ribwe ikabampanira hagira n'ibyo babategeka bakabibategeka n'indishyize akababaro kuba nta n'ikintu ufite muri firigo nakagombye kuba ngifite ariko bakanshuka nanjye wagira ngo ubwenge bwari bwabuze sinzi ibiro zibaha n'umuntu simbizi urumva mu kwibwa yego nimero zabo ziriho ndabona nimero zabo ziriho kuko ndamwandikiye aransubiza ndabona ariho rwose amanimero yabo ariho bagushyize blacklist babishaka ntiwumva se mubyeyi baramburotse babikoze babishaka ubwo ni ubutubuzi reka nze nkwereke n'ifoto y'uwo munyamakuru ifoto yayimaye ndayifite nayo ifoto yayimaye ndamubona kandi njya mubona kuyicano ziriho rwose izi nimero zabo ndabona ziriho ariko ibi bintu biranakabije biteye n'agahinda amajwi yabo ufite se bayakwaka ndibaza ko amajwi ntayo mfite ariko reka nze nkomeze nshakishe gusa ibyo twagiye twandikirana byose ndabifite urabinyoherereza noneho reka tujye mu kiganiro bagiranye hariho audio ariko nta kibazo reka twumve umva ukuntu bimeze uyu ni umuntu uyu niwe bandikiranaga bita DJ Kigali ubu ngubu ndaza kumushyiramo ntuze yanyu murayizi ndabashyiramo ijwi ni videwo arimo akoresha ikiganiro bango umva ukuntu bimeze umuntu igihugu atuyemo yohereza amafaranga bakoresha ubwo ni amayero 200 yego rwose okay nzabikora rwose uyu DJ amubwiye ngo ni amayero 200 arangije kuko bari bamaze kuvugana kuri voice arangije aramubwira ngo nzabikora rwose murakoze ndishimye arongera aramubwira ngo nta kibazo ndabona ari muganga kuko nanjye yambwiye ngo mwana wanjye arangije aravuga ngo murakoze papa mugire ijoro ryiza ndabona hari saa moya n'iminota
18 ubwo urumva ko ari nijoro ndishimye pe aramusubiza ngo yego byutse mu gitondo saa 12 byaramubwira ngo hero mubyeyi narimbabuze hari icyo nabasabaga pe aramusubiza ngo niba yaguhaye ni sawa aha ubwo urumva ko hano baravuganye ndi ku gicumbi mwana wanjye ubwo urumva ko ni wa mugani wa muganga ahitamuha voice call rangije aramubwira ngo itonde nimwe mwitindisha nyoherereza ifoto yawe n'amazina yawe ubwo ninkugeraho ndaguhamagara urumva yuko uyu ni muganga ukimubwira DJ Kingi ibyo ni nisha nishasha ubwo ningugeraho uyu mukozi w'Imana amwoherereza ifoto ye yahise amusaba ifoto ye atamuha ifoto ye aramubwira ngo ndayikunda ani nuko arangije aramuhamagara aramubwira ngo mwaramutse muganga aramubwira ngo mwaramutse mwana wanjye saa 10 umpamagare turangize ahangaha harimo video y'umunyamakuru arimo ngo ajyana amafaranga yashyira muganga kwa mafaranga ari yoherejwe ku uyu munyamakuru ngo arimo ayashyira muganga ahangaha agenda ajyana ayo mafaranga so tugende rangije ewa ntarebi kabisa ntarebi umeze neza se shu umeze fresh ok nta kibazo nyine birayi boro ntangaruka bitera aha yari amubwiye ngo amaze kumwoherereza ibi byose aramubwira niho yahise amubwira ngo uraho neza mwaramutse neza shu aha yari amaze kumuha amafoto amuhaye ibiki byose mu buryo bwose amuhaye nyine ibyasabwaga byose aramuhamagara amubwira ngo ok nta kibazo nyine birayi boro ntangaruka bitera niyo mpamvu abakuteguje kugira ngo utazagufata umwanya munini kugira ngo ubishakishe nyine bahari byakubwiye ngo nibyo ngibyo ntaribi ubu ngende tayari fone yanjye za iri onurayini saa ubu ngubwo nyine uzahita ndabura nta kibazo ubwo ejo nisangaye harya ubwo yewe ibi mesaje ni byinshi ndabona ntabivamo nashobora kukuzuriza telefone byibaza ko ibi bimenyetso byibuze birahagije sibyo unaza kumbwira wabyumvise turakomeza ego mubyeyi rero iyi foto ni iyi video ni y'umunyamakuru yafashe iyi video n'uyu munyamakuru yitwa Elise arifata video arambwira ngo ubafashe akamoto ngo agiye ngo kunkorera nyine kunsabira ubwo bufasha nuko rero sasa uwo munyamakuru niwe yitwa Elise ariko iyo uwo mupfumu yo ndabona ntayo mfite ariko hari ikiganiro yakoze cy'ubutubuzi ndabona ntabwo nkibona ahantu cyagiye simbi nari kukikohereza ariko uyu munyamakuru byose niwe kabitera urumva niwe yambwiye ati wowe kora gutya na gutya ndagufasha ntabwo bakwiba kanze nongere nshake n'ibindi bimenyetso rwose ariko izi videwo urabona ko yarafashe agahena ari kumbwira ngo agiyeyo ese gatoya narindi mu kubikuza nari kubikuza n'inshiye ahantu babikura nyine nari kubikura buretse imwe n'igice cyangwa se ebyiri gutyo ni hagati y'ayo masaha nayo ngayo kugira ngo mbigezeyo nyine ndabona ni abatubuzi kabisa ya ndaje mu kanya ndatera kamera ubundi tugukorere ubuvugizi tubigaragarize inzego zo abo n'abantu bababone
kuko ibyo bimaze kuba byinshi bamaze kwiba abantu benshi cyane ndetse mu buryo bukomeye bukaze bunarenze n'urugero ahubwo ya byitwa byifashishwa n'abayita abanyamakuru nyine nibo bantu bagenda bakora ibingibi nyine bagaragaza ko abo bantu ari abavuzi ariko bafatanije kwiba nyine yego ariko se mu rugo nibamara kumbona kandi mu rugo n'abakozi yego none se umubyeyi nta kundi kuntu twabikora ko ibindi biko ibimenyetso byose nabibahaye ikibazo rwose kujya kuri kamera bakambona nicyo kibazo pe gusa ibimenyetso murabifite mwafasha ukundi kuntu n'aya majwi yanjye arahagije murebe ukundi kuntu mufasha ariko abo batubuzi basi babahane tafadhali ni ukuri je n'ukuri nta bundi bushobozi bundi nabasha umva naba ngiye kukabarore n'ubundi ninjye wa simbizi ubusazi bwari bwamfashe nyine simbi nuko hashize n'igihe kinini urabona nagize ikibazo cy'uburwayi ntago nyine akazi sinagakora ubu ndi kuri bourse yo kwiga gusa uru rurimi rero kubera ko ntago nari mvuga nti basi se ko bampa amafaranga makeya basi se reka nanjye ndebe nimba ibi bintu bikora basi nzaze mu Rwanda hashize igihe kinini ntaraza mu Rwanda mperuka mu Rwanda muri 2012 rero niyo mpamvu nabikoze mvuga nti nanjye reka ndebe ko ibi bintu bikora nzategenze mu Rwanda nanabashimire muri ubwo buryo rero nabikoze mbona bahise bantuburira baramburotse bakoze ibiki ariko nimba wagerageje guhamagara umwe muri abo mbonye ko muganga uriya wigize umupfumu wari uri kuntuburira yari yamburotse ariko ndongenda mwandikira mbona ko message namwandikiye ejo ayisambrokora peut-être nuko nawe hari icyo bakozeho bakaba bagutinye kwako urabona abapfumu barimo kubafata wabonye ko ndasarongo erega n'impamvu nabiyambaje mukozi w'imana nuko hari ikiganiro ngiye kuri YouTube n'imana ibimfashijemo nyine ngiye kuri YouTube mbona ikiganiro ngo sarongo bamufunze mbona ni wowe uri kubivuga uvuga uti kandi hari n'ikindi kiganiro nigeze ko nuvuga ati aba bantu bigize abatubuzi bose barajya kukabarore nibwo nahise nkwemera rero ndavuga nti uyu muntu kabisa n'umukozi w'imana arasenga rero ni muri ubwo buryo nanjye nabikoze mumbabarire rwose muri ukundi kuntu muri bumfashe ibi birahagije by'ibimenyetso rwose mubyeyi rero ni iyi video nari nabonye iyi mboherereje n'aka gahungu nyine niko kanshyizeho pressure nari natinye kakambwira ngo humura ngo mushiki wanjye ngo ntago natuma bagutuburira ngo unyizere rwose niko kunshyiraho pressure nari nagize ubwoba akambwira ngo rwose birakora rero ni iyi video nari mbonye ndamwandikira atangira kumbwira nyine bya bindi byose nakubwiye dore n'uyu nguyu rero sasa yarahaye uyu munani uyu muzungu amafaranga naho rero nahereye mwandikira atangira kumbwira ngo rwose humura ngo birakora ngo birakora ngo unyizere ibiti byose nkabona afashe moto ngo aragiye akambwira imana yanjye ngaho nguko umubyeyi iyi wadiyo nari mbonye ka kagabo kampamagaye sori ngira ngo niko rero nyoherereje uyu muntu nyine yaranyoherereje ra aha ngayo nguko rero mubyeyi neza naba tu nibibari kuba babahemukira abantu babandi reba nk'ubu ngubu n'amata nifitiye kurya n'utwara ubitse n'ubwa mbere bimbayeho kugera kuri aya matariki urabona twebwe tuba kuri bourse duhembwa n'ubufaranga butagize n'ikintu bumaze wibaze kugombye kuba mfite amafaranga ariko noneho nta n'igiceri cyangaye mfite pe undebe ewa nuko rwose nuko bakora bahita bavuga ngo tubwire ngo tugufashe iki ngo hereza bagushyiraho na pressure ukabyuka wahamutse ukavuga uti reka mbikore byihute ariko bamara kuyabona bobo ntibazi n'ukuntu umuntu aba yayavunikiye oya muramfasha mubyeyi mwiza nzabashimira ni ukuri ko babaye barimo bararangiza abantu benshi bari kwiba abantu benshi cyane ni ukuri cyane ariko cyane oke reka nze ndebe kwica no yabo iki kiganiro ngikoresha nta kibazo none se umuganga baguhuje nawe ni uyu bita muganga mukasa
Ngira uyu ndozi ngo witwa muganga mukasa ni waya amafaranga binyuze kuri umunyamakuru. Ya mumbwire. Yego nuwo nguwo kabisa ko ariko we ntago nzi ko yitwa mukasa. Numuganga kunda kwikuga ngo jini jini ngo kwa Arabia Arabia ngo sijui nini nizina rya Yesu nuko nuwo nguwo nuwo bamuje nawe sinari nzi ko ari we mukasa rero nuwo nguwo pe nubona nuwo mujura kandi si ubwa mbere yibye hari n'ikindi gihe nanone ubanza yarigeze kunyiba nanone nubona rero bagenda bita andi mazina bakihindura baba bafite n'amanimero benshi mise mbibona kabisa nuwo rwose mubyeyi nuwo pe yakoranye na Kiroso ndabona na Kiroso ni kuri iriya cana n'ubundi bita ngo ni anene nanone mana yanjye nabo ngabo bafite ibintu byinshi bagenda bahindura gahe nibyo na Kiroso nuko ninde hundi hundi na Isiaka ewe kuko ibyo biganiro nkunda kujya kubireba nabo bihinduranya amazina rero bakanagira n'intuza n'amanimero yandi utamenye ubwoko bwayo ariko uwo nguwo nuwo kuko nuwo pe nuwo kuko n'ibindi naramwumvaga ngo agenda ku Kivu ngo aza ku mazi ngo araza akaza ku mazi agendera agatu nuwo pe ye n'ubundi iyo video ndi gukuraho iyo video mbonye arimo agaragaza ko agendera hejuru y'amazi nyine apa rero reka nkubwire mubyeyi ubu ngubu ni ukunsengera kuko mfite ubwoba bashobora kuntera nk'amajini ariko mu izina rya Yesu ndasengeye we ndasenge ndasenga ariko Imana indinde unsengere nabonye umufite amavuta kabisa nababwiye ngo ni Imana yamfashije kuba nabyutse nkajya kuri YouTube nkabona ngo mukasa bamufrito uyu yitwa nde Sarungu ukuntu Sarungu yari yarikije umuntu wa danje ariko nkimara kubona ibiganiro ari mwebwe mwabikoze kwa ko nzi kumusenga kandi muri abakozi b'Imana nahise mbyuka mvuga nti reka nze mbandikire mpita mbona ikiganiro wari uri gukora niko guhita mfata nimero zanyu rero ndabandikira ngize Imana mbona muransubije nta magene bafite abangaba n'abatubuzi n'abatekamitwe ni nk'uwakubeshya ngo yagera ntacyo bagutwara abangaba abano n'abatubuzi umupfumu nyawe ntabwo abaho muri ubu buzima none se kuya muri kiriya kiganiro numvise bavuga ngo na muri iriya nyandiko baguhaye bakubwira ngo nuza ngo kwemera ngo uyu umuntu afite 200 ngo amuhanga miliyoni 150 ngo iyo umuntu afite 200 ngahe ngo bamuha miliyoni 250 ubwo se ayo mafaranga kuki bakwatse niba koko ari abo bayatanga kuki bakwatse amafaranga mama yerombonye waboherereje byo bivuze iki si uko se naho tuburira ubwenge nyamara mubyeyi ntiwumva se ko uvugishije n'ukuri sinzi ubwenge nimba babutwiba dusinziriye niba bugenda yewe ibi bintu nari naravuze ko ntanabishaka bikananira n'ubwoba ariko mu izina rya Yesu ntacyo ndibube rwose ariko ndakwinginze umfashe bajye hanze bose babatware kubafunga siruta ako kanyamakuru kanejeje ubwonko kagakomeza kanshyiraho presha mushiki wanjye unyizere rwose ntacyo bari bugutware none shama byose byatewe n'uwo munyamakuru ahubwo abari we baheraho bamufata kuri kiriya kiganiro mwakoze nagiye mbona abantu benshi bakora amakomanteri bakavuga ngo akugahungu n'agatubuzi ngo bagahereho niko kantu kabitera rwose n'abantu bose bitwa na ba Kiroso bariya bose babafunge nibo babitera Kiroso mu makuru mfite no naho ngaho nyine bahera sinzi baraduhuha sinzi njye kandi ibyo bintu nari nabyanze katangira kambwira ngo shiriri ngo nugire ikibazo ngo nyizera rwose kumana tubura ubwenge kandi nari nsigaye ndi muzima none sinzi ukuntu nazimiye pe gusa mumbabarire mubyeyi nzabashimira gusa
nabo babafate babafate babafunga umva gahinda baba bateje abantu n'ubukene baba ari kubahera aho bagafata kanerekane kiroso wa mugani wasanga afunze kuko urabona amazi igihe nta n'ibiganiro ari gukora ako gahungu rero kakagize akanyamakuru baba ari kubahera aho bagafata kanerekane n'uwo nyine watwaye ayo mafaranga yanjye uwo umupfumu ariko bahere kuri ako gahungu kakadj niko kari kwinyegeza kakisha ahantu hose ubukaramburotse nta n'ubwo nakandikira kahise kakuraho telefone nkoreshe ari amajwi twavuganaga mbere cyangwa se wenda wanabibye menshi ariko ibi nanjye aho bigeze nahagurutse gusa ubikoreshe mu bundi buryo bwiza nta kibazo gusa upfa kutavuga igihugu ntuyemo n'amazina yanjye ibindi byose ubikore gutyo rwose noneho umva rero turavuganye turavuganye arambwira ngo uhereye ku bihumbi ijana ngo baguha ngo miliyoni ngo ijana na mirongo mirongo ijana na mirongo itanu ngo bahaye ngo ibihumbi magana na mirongo itanu ngo bagwa miliyoni mirongo niba ari mirongo ine n'ibihumbi magana angahe ngo magana ane ngo bagwa miliyoni magana atandatu arambwiye ngo nimwohereze ngo nimero ngo nimuhe amazina yanjye ngo noneho ngo narangiza ngo ahite ngo mfashe ngo dutangire ngo imirimo yo kumfasha bakubwira ngo barahita bahera bagufasha baguzunguza akabi gasekwa nk'akeza diswe ngaho nyumvire naho rero bahera biba abantu ariko namara kubona ifoto yawe barahita bakuburoka kuko barabizi ko uri umukozi w'imana kandi utabisha ikibazo nibabona ifoto yawe baragukwepa sinzi hano tuza kongera kubafatishiriza noneho nicyo nibyo bimenyetso nabyo urabihari urumva ko nawe yakwandikiye akakubwira ngo barahita bahera bagufasha baguzunguza umutwe nuko usenga imana kandi wabavumbuye mbere naho ubundi sha n'ukuri na nk'uko bameze pe nyine kiriya kiganiro wambwiye uriya mukobwa yakoresheje akamuteza ngo n'ibirwara mu myanya y'ibitsina narabibonye impano y'imana ari kumubeshya kandi rero bafite ukuntu bahita banagukanga bakagutuka ukibaza se mbega ibi bintu biragenda bite bakagushyiraho puresha ariko kariya gahungu niko kabitera byose ndumva ariko babanzaga bagaheraho bagakanyaga tafadari bakagashyira no ku binyamakuru ribu ni igafate banabishyire ku biganiro ndifuza ko bagashyira hanze bikagaragara tafadari mwabyumvise rero ngaho mwiyumvire dore umubabara wa diaspora cyangwa se abantu bafite wo kwibwa binyuze ku banyamakuru batari ab'umwuga ku munyamakuru umwuga ntabwo afasha umuntu kwibagira ni nacyo mpora mpfa nabo mu buzima jya uzakora ikintu ubwira abantu ukuri niba ari umuntu uzaniye abantu uvuga uti uno muntu ni umutubuzi abantu bamenye ko ari umutubuzi cyangwa se nyuma y'aho ukoraniye n'umuntu ugenda ubona ibyo akorana nabyo ariko kubeshya abantu ukagaragaza ko umuntu ari muzima ukagaragaza ko nk'uyu muntu atanga amafaranga abizi ko ntabyo ashoboye si nibaza uburyo umuntu yaba atanga amafaranga nawe akajya kuyasaba se gute ibyo bintu umuntu utanga amafaranga nawe ashobora kujya kwirirwa avuga ngo nibamuha amafaranga ubundi bigire ntabwo ibi bibaho ibi rero mwamukora ntabwo ari ibintu byiza si n'ibintu bizima reka oke iki ni igice cya mbere mu kanya ndagaruka mbashyiriramo amajwi y'uwo bita Alphonsine uburyo bakirushaho kumutera ubwoba no kumuhamagara bamutera ubwoba kuko yatanze yabaye umwe mu batanze ubuhamya bw'ibyo mpano y'Imana yamukoreye bamubwira bati uzu twishye ni byinshi bikubiyemo turaza kubibagezaho mu kiganiro cyacu gikurikira mwibutsa gukora subscribe niba utarayikanze kora subscribe share ndetse na comment dukomeze umurimo wo kumushyira hanze ibijura twe nicyo twaziye twaje kuko ijambo ry'Imana rituvuga ngo tubwira ngo turenganura abarengana murenganura abarengana mucire impfubyi urubanza byanze bikunze twe turahari ngo tuvuge Imana kandi tubwire abantu ukuri
nitubizira Imana izaduhagararaho ndabizi neza batujyana mu bapfumu baruzi mu batwezi nabaye ariko Imana mu ijuru turi kumwe uri kumwe n'Imana ntapfa uri kumwe n'Imana ntaseba uri kumwe n'Imana ahora ari mu mbaraga z'Imana murakoze cyane.